Yanongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Shimira wowe subscribe, nawe utarakanda subscribe. Uyu ni wo munsi wawe ukanda subscribe, uyu niyo tariki yarateguwe ngo ubashe kuba wakanda subscribe. Uyu ni wo mwanya wari warabazwe mu bihe byose byabazwe ko ari wo mwanya ugomba kuba wakandiraho subscribe. Ndagira ngo nkubwire ngo rero wowe nkandira subscribe dukomezanye. Rero ndagira mbabwire ngo mbazanire amakuru, murabizi hano kuri screen zanyu muri kuhabona uyu nguyu Julienne, muramuzi, ni umupasiteri, mukabona n'uyu nguyu Mutesi Scovia. Ndagira ngo nkubwire ngo rero inkuru zabaye inkuru, inkuru zabaye impamo rwose. Uyu Julienne mubona ni pasiteri, ariko ubu tuvugana urusengero rwiwe barufunze, baruhagaritse. Ndagira ngo rero kugira ngo dukomezanye ubashe kuba wamenya amakuru arambuye kuri ino nkuru cyangwa kuri iyi nkuru nakubwira ngo ni iya nyayo kandi ni impamo. Ndagira ngo rero kugira ngo ubashe kuba wamenya amakuru ayirambuweho, kanda subscribe ubundi dukomezanye, kugira ngo ujye ubasha kuba wareba amakuru aca kuri ino channel yacu, cyangwa ibiganiro byabaye, cyangwa amakuru yabaye hanze y'igihugu, mu Rwanda hose, ubashe kuyakurikirana kuri gatanu kuri gatanu. Kanda subscribe ubundi dukomeze. Ndagira ngo nkubwire ngo rero uyu nguyu Julienne, uyu Julienne ni pasiteri, muramuzi, ni umupasiteri rwose wari uri mu mavuta, ni umupasiteri ufite abakirisitu benshi cyane, ni umupasiteri wari ufite urusengero. Ndavuga ngo ni urusengero rwakurikirwanaga n'abantu bagera mu 800,000. Urumva ko ni abantu benshi, ko hari n'igihe bageraga muri miliyoni. Urumva ko ni urusengero rwakurikirwagaho n'abantu benshi. Ubu tuvugana rero nagira ngo ngewe nkubwire ngo ndahangaha ngiye kukubwira amakuru mpagazeho, amakuru ngewe nabashe kuba nakura ko nigire kuri terrain tubasha kuvuganaho. Ngewe niyumviye n'ikiganiro Mutesi Scovia. Mutesi Scovia warimo aravuga ati ibi bintu bifite umuntu ubiri inyuma rwose, kuko ntabwo byaba biri gusa. Ikigaragara cyo uyu nguyu Julienne yagambaniye, kuko hari izindi nsengero nyinshi cyane zigiye zujuje ibyangombwa, ariko zigiye zitujuje ibyangombwa, ariko zozo zigihari. Ariko uru nguru rwo mu gihe rwujuje ibyangombwa rukaba rwabashije kuba rwafungwa. Urumva ko ni ibintu bishobora kuba habayemo akagambane, bakaba bamugambaniye. Ngewe rero nkubwire ngo ubu ngubu tuvugana urusengero rwe rwafunzwe, abakirisitu bamwe na bamwe batangiye kumera nk'aho byabacanze, kuko niho hantu bajya gusengera, kuko uyu mupasiteri Julienne yari ari mu mavuta, kuko muramuzi, mwari musanzwe mumwumva ahantu henshi na henshi hagiye hatandukanye. Ndagira ngo nkubwire ngo rero ngubu tuvugana rwose urusengero rwe rwabashije kuba rwafungwa, ariko abantu benshi barimo barabyibazaho, nka Mutesi Scovia barimo aravuga ati ibi bintu bifite kuba ari ibintu biri inyuma, ko bashobora kuba bamugambaniye. Nta kuntu urusengero rwe rwaba rwafunzwe kandi rwujuje ibisabwa bimwe na bimwe, kandi hari izindi nyinshi zitabyujuje. Ubwo rero ndagira ngo kugira ngo wowe nizere ko ubashe kuba wamenya amakuru, kuko urumva nk'iyi nkuru ntabwo waba wari uyiziho, ariko ngewe urumva ko mba ndahangaha ngira ngo nkumenyeshe ibyabaye mu gihugu cyangwa hanze, ibiri kuvugwa, ni nta handi hantu hazaba ubisanga. Rero wowe kanda subscribe, kande ku nzogera niba wibagiwe yikande, ubundi dukomezanye ibyo ubasha kuba wamenya amakuru arambuye. Ndagira ngo nkubwire ngo rero uru rusengero umunsi ruzaba rwafunguyeho, ndahangaha ngo mbikubwire.